Imana yo mu ijuru kandi ndayinezerewe kuko ari Imana y'amahoro. Namwe mwese abateze amatwi n'abareba Icyizere TV, ino channel icaho ijambo ry'Imana, turabashimira kandi tubasabira umugisha ku Mana. Imana y'amahoro niduhane umugisha. Nagira ngo rero dusenge Imana, dusangire ijambo ry'Imana, mbasaba kugira ngo mureke tugumye tubane, tunezererwe ijambo ryawe duhabwe ry'Imana, kandi twese twishimane n'Imana, kuko Imana niyo gakiza kacu, Imana niyo tuzi, Imana niyo iturinda, Imana niyo itubohora, Imana niyo itabura uko igenza kugira ngo iturengere, kandi twishingikirize ku ijambo ryayo, kuko ijambo ryayo ni rizima. Imana ishimwe. Reka dusenge Imana maze twakire ijambo ry'Imana. Mwami Imana ishobora byose, ndagushimiye ko uri Imana y'amahoro, gushimiye ko uri umurengezi w'ubugingo bwacu, kandi ngushimiye ko uri umutabazi wacu. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Tugiye kwakira ijambo ryawe rero, turasenze kugira ngo iri jambo rigire umumaro, iri jambo ryawe rikize, iri jambo ryawe rizure, kandi rigire aho ridukura n'aho ridushyitsa, kuko uri Imana twizeye. Bwagumye ubane natwe rero kandi utugirire neza. Icyubahiro kigumye kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Imana y'amahoro iduhane umugisha. Rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi y'106, umurongo wa 4, niho tugiye gusoma. Haranditse ngo: "Uwiteka, nyibukana imbabazi ugirira abantu bawe, ungendererane agakiza kawe, amen, kugira ngo mbone intore zawe ziguwe neza, nishimire umunezero w'ubwoko bwawe, niratane n'umwandu wawe, amen." Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro. N'iri jambo nagira ngo tuvugeho, nashatse kuvuga ngo Uwiteka kwibukana imbabazi ze, Uwiteka twibukane imbabazi ze. Ijambo ryarambwiye ngo imbabazi ziruta ibitambo kandi zikabyishima hejuru. Imbabazi z'Uwiteka nizo zituma tudashiraho. Rero uyu munsi no mu iri jambo nagize icyifuzo, ndavuga ngo Uwiteka nyibukane imbabazi ze, kandi ndumva nawe icyo cyifuzo wakigira, Uwiteka akakwibukana imbabazi ze mu bihurimo, akakwibuka afite imbabazi. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo: "No mu bikomeye biriho ubu, undamburira amaboko, umpa imbaraga kubw'ubuntu bwawe, kugeza igihe uzaza kunjyanira." No mu bikomeye byawe biriho ubu, Uwiteka kwibuke, ariko akwibukana imbabazi ze. Afite imbabazi. Bene Kora bararirimbye muri Zaburi baravuga ngo: "Imbabazi n'umurava birahuye, gukiranuka n'amahoro birahoberanye." Yabibukanye imbabazi mu gihe byari bibakomereye, ariko abibutse kugira ngo badapfana na Kora kubw'amafuti ye, abibukana imbabazi arabarokora. Bararirimba baravuga ngo: "Nta kindi kibaye, ni imbabazi z'Uwiteka n'umurava wacu twagize twitandukanya bihuye, gukiranuka n'amahoro birahoberana, tubaho, turiho kubw'imbabazi z'Imana." Imana ishimwe cyane. Uwiteka kwibukana imbabazi ze. Imana ishimwe cyane. Imbabazi, imbabazi, nashatse kuvuga imbabazi. Imbabazi ntizigira ikiguzi, imbabazi ntawe uzihatamo undi. Imbabazi ziba igitsikamutima, nibwo zigira umumaro. Uwiteka rero agufitiye imbabazi nyinshi, afite umurava mwinshi no gukiranuka, agufitiye imbabazi zo kukurengera, agufitiye imbabazi zo kugutabara. Uyu munsi Uwiteka Imana twizeye, Imana ishobora byose, kwibukana imbabazi ze, maze namara kukwibuka aza kureba. Imana ishimwe cyane, hareruya, Imana ishimwe. Uwiteka afite imbabazi. Uyu muririmbyi wa Zaburi rero, ni Zaburi ya Dawidi, aravuga ngo: "Uwiteka we, nyibukana imbabazi zawe." Nunyibuka unyibuke, ndabizi ko unyibuka, ariko nunyibuka unyibukane imbabazi zawe, undebeshe ijisho ry'imbabazi, unyumvishe ugutwi kurimo imbabazi. Nuvuga umbwira ijambo, nubwo ntari mwiza, umbwira ijambo riherekejwe n'imbabazi, unkuyakuye, unyuhagire, umboneze, imbabazi zawe zinyomeho, nanjye ndirimba agakiza kawe, nanjye mpimbaze izina ryawe, nanjye mbe mu bantu bawe nambaye imbabazi. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro, kandi ungenderane agakiza kawe. Imana ishimwe. Uwiteka kwibukana imbabazi, mwene data, Uwiteka kwibukana imbabazi. Akwibutse nta mbabazi, ibyo uba murabizi, ibyo uvuga urabizi, ibyo ugenda murabizi, ibyo ukora urabizi. Akwibutse akakwibuka gusa, akagusanga muri iyo situation urimo, nta jambo ryiza yakubwira, ryaba ari iry'ibihano, kuko mu bigeragezo uriganyira, mu bigeragezo uca imanza, ukabwira abo, ukavuga ko bituruka ku bandi. Iyo ubona abandi bamerewe neza, wowe utangira kwibaza, Imana ukayishyira ku munzani, ukavuga utahari njyewe yaranyibagiwe. Ariko Uwiteka uyu munsi akwibukana imbabazi, imbabazi ze zikomeho. Imana ishimwe. Mbere y'ibyo akubonaho bikugoye, abanza kwereka imbabazi. Kirisita ageze ku kidendezi, asanze umurwayi w'imyaka 38, yamweretse imbabazi, aramubaza ngo: "Mbese urashaka gukira?" Ntabwo yari yibagiwe yuko uwo muntu adafite abantu bamutaye, yari yibagiwe ko amaze imyaka myinshi abandi bakira bamusigaho, ahubwo Kirisita imbabazi ze yari azifite, atitaye ku bibazo n'amaganya n'amajune uwo muntu afite, ashaka kumukiza. Nawe ubushake bwa Kirisito nibukomeho, ashake kugukiza, atitaye ku wo mwatonganye ejo, atitaye ku wakwirukanye ukamucira imanza, atitaye ku wakugiriye nabi nawe ugashaka kumwitura, atitaye ku nzira unyuramo, ahubwo akugirire neza, akwibukana imbabazi ze, akurengere, akwibukana imbabazi ze, akutabare, akwibukana imbabazi ze, agukure mu isayo, mu ivata wigaraguramo mu byaha, aguhambika, kuhagire, narangiza kugirire neza. Kirisita akwibukana imbabazi ze. Uyu muririmbyi w'ino zaburi aravuga ngo: "Uwiteka we, nyibuka, ariko nunyibuka unyibukane imbabazi zawe," kugira ngo, hareruya, Imana ishimwe cyane, unyibuka. Uwiteka kwibukana imbabazi ze ni icyifuzo nagize, ariko nawe ukigera kwibukana imbabazi ze, mama akwibukana imbabazi ze, mugabo mwene data akwibukana imbabazi ze, musore, nkumi akwibukana imbabazi ze, ntiyite ku bicumuro n'ibyaha, ahubwo imbabazi ze zikuhagire, akwibuka gutabare. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwa icyubahiro. Uwiteka akwibukana imbabazi ze, imbabazi ze ziruta byose. Imana ishimwe cyane. Imbabazi ze zituma tudashiraho, imbabazi ze zirengagiza ibicumuro byacu. Ezekiyeli 36: kubw'imbabazi z'Uwiteka yibutse ubwoko bwe, aravuga ngo: "Ntibakinyibuka, imitima yabo yabaye nk'ibuye." Ariko igice cya 36 aravuga ngo: "Nzabakuramo umutima umeze nk'ibuye." Izo ni imbabazi z'Uwiteka, yari abibukanye imbabazi ze, bashyiremo umutima mushya, bongere babe abantu bashya, bongere banyubahe, bongere bumve ijwi ryanjye, bongere bakire ubutabazi bwanjye, bongere bafeelinge ineza yanjye. Kubw'imbabazi z'Uwiteka, Uwiteka bibukana imbabazi ze, arabarengera kandi babona kurengerwa n'Uwiteka. Nawe Uwiteka nakwibukana imbabazi ze. Tugiye gusenga Imana kubwira ijambo byawe byari bikugoye, ariko Uwiteka kwibukana imbabazi ze. Ntakureke. Mana ishimwe. Hari abo yibutse kubw'ibikorwa, ariko imbabazi yazisize. Aravuga ngo: "Nibutse imirimo y'abakanaka, Abameleki n'abandi, nibutse ubwishongozi bwabo, nibutse imirimo y'Abaherodi, nibutse imirimo y'Abandebukadinezari. Rero imbabazi mbaye nzibitse, ngiye kubigisha." Bamwe bajya mu ishyamba, abandi abohereza amahanga arabakubita, abandi abagiye kuko, ariko wowe wakwibukana imbabazi ze nk'uko yibutse Dawidi, akavuga ati: "Nubwo watanye, ariko ngewe agakiza kanjye kari muri wowe. Umuryango wawe uzajya kuri wowe, n'abagukomokaho bazajya bambona uko banyambaje." Uwiteka nakwibukana imbabazi ze, mu rubyaro rwawe bikugereho, mu banshuti zawe bikugereho, mu muryango wawe bikugereho, bimenyekane ko wibutswe n'Uwiteka kandi kubw'imbabazi. Kwa Obedadumu, isanduku imaze kwica Wuza, ngo bayoherezayo bagira ngo nabirabica, ariko Uwiteka yibuka Obedadumu n'imirimo ye kubw'imbabazi, amwibukana imbabazi. Isanduku y'Uwiteka ihageze iba umugisha, baranezerwa. Uwiteka kwibukana imbabazi ze. Imana ishimwe cyane. Imbabazi ze zikomeho kandi uba amahoro, kuko Uwiteka muri kumwe. Reka dusenga Imana kubwira ijambo. Mbese ukeneye ko Uwiteka kwibukana imbabazi ze? Nakwibuke, kandi namara kukwibuka urabona ibyiza bye, mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenga Imana. Mwami Imana ishobora byose, turagushimiye kuko uri Imana y'amahoro. Tugushimiye ko uri umurengezi w'ubugingo bwacu. Tugushimiye ko uri umunyembaraga. Twibukana imbabazi zawe, ntutume Satani yitambika, ahubwo uduhe kunesha, uduhe imbaraga tuneshe kubw'imbabazi zawe, kandi turirimbe intsinzi kuko ari we ubikoze. Bisabye nizeye kuri Imana, mu izina rya Yesu Kirisiti Umwami wacu, amen. Imana y'amahoro iduhane umugisha. Uwiteka nakwibukana imbabazi ze kandi akurengere kubw'imbabazi ze, mu izina rya Yesu, amen.